Bashimiye ko mwese mudukunda. Bashimiye ko mwese mwayobotse Jerry Entertainment. Bashimiye ko muduhoza ku mutima. Turi kwitegura kuzuza aba subscribers 10,000. N'umugisha pe. Ni byiza kandi ibyishimo dufite. Rero mwadukunze nta byinshi tubaha. None ni igihe cyo kubaha byinshi. Ntabwo mwamudukunda urukundo nkuru ngo tubabure icyo tubaha. Yes, twateguye ikiganiro cyiza cyane kitwinjiza ewana, kitwinjiza mu bantu 10,000, tukanakomezanya paka tugeze kure. Ikiganiro cyitwa Impuguro za Mwene Siraki. Abayoboke b'idini Katolika bareta banyumva cyane. Impuguro za Mwene Siraki ni igitabo cya Mwene Siraki, kiba muri Bibiliya Ntagatifu gusa. Ndaje ngira icyo nkivugaho, ariko mu by'ukuri turabashimira cyane mwese. Mu gihe twitegura rero kuzuza abantu 10,000, reka tube tunabategurira ikintu tuzabaha kandi cyiza cyangwa byiza. Abantu 10,000 wabaha ubusa? Impossible. Nukuri Imana ibahe umugisha. Umuntu wese uziko yakoze subscribe kuri channel, Imana imuhe umugisha cyane. Rero twabategura ikiganiro cyiza cyitwa Impuguro za Mwene Siraki, kizajya kinyura hano kuva uyu munsi. Kurinda iki gitabo tumaze kugisoma cyose. Izina ry'igitabo rero cyangwa se izina ry'ikiganiro ni Impuguro za Mwene Siraki, ariko akaba ari igitabo cya Mwene Siraki, gitabo kirega kigaragara muri Bibiliya Ntagatifu. Izina ry'icyo gitabo ni Ubuhanga bwa Yezu Mwene Siraki, wari umunyabuhanga w'i Yerusalemu. Iki gitabo rero cyasizwe cyane cyane muri Bibiliya Ntagatifu, ariko kikaba gifatwa nk'ibitabo bitemewe n'amategeko y'abaprotestanti, kandi ntabwo kigeze kishyirwa muri Bibiliya y'Abaheburayo cyangwa se y'Igiheburayo. Ni umurimo rero w'inyigisho zerekeye imyitwarire n'ibitekerezo byitiriwe Yesu, byandikwa na Mwene Siraki cyangwa se Ben Sirak. Aba akaba ari umwanditsi w'Abayahudi ukomoka i Yerusalemu cyangwa se Yerusalemu. Iki gitabo rero gikubiyemo inama zifatika n'imyitwarire ku bintu bitandukanye, byaba iby'ubuzima, kwicisha bugufi, icyubahiro, ndetse n'imibanire y'abantu no gutinya Uwiteka. Igitabo cya Mwene Siraki gishimangira akamaro k'ubwenge bukomoka ku gutinya Uhoraho, ndetse no kubahiriza amategeko y'Uhoraho. Igitabo kandi kirashimangira kandi kikerekana uruvange rw'abihaye Imana b'Abayahudi hamwe n'ingaruka z'Abagiriki. Siraki cyangwa se igitabo cya Mwene Siraki gitanga ubuyobozi ku bijyanye n'imyitwarire mbonezamubano, ku buryo bwo gufata icyemezo cyangwa se gufata ibyemezo mu rugo cyangwa se mu buzima, n'uburyo bwo gufata abakene n'iyindi myitwarire.
ngice rero igitabo cyamwe nisera kigiye kuzagarukaho tukazakifashisha mu kiganiro cyacu impuguro za mwene Siraki kiganiro kitureba twese tuzagitangirana tucyusanye gifite impuguro kweri rero ndizera ko tuzabana